turacyakomeza kubyatubayeho rero muri biriya bihe kugira ngo ejo twari twabanyuyeho muri makeya hari n'abantu turi buze kugarukaho hano cyane cyane kubadutabarije cyangwa se kubagize icyo bavugaho kuri biriya tugende tugaruka ku bantu bamwe ariko mbere na mbere ka tubanze duhe imana icyubahiro tubaye tuyishime burya niyo ya byose ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amen amane ishobora byose turagushimiye kuba turemye kandi dukunda uturinda buri wese kandi warinze ubugingo bwacu turinda buri umwe wese aho ari kugeza ubu ngubu twicaye hano twongera kugushima ariko ubu ntabwo byagombye kuba biriho ariko bigaragaza yuko ukidufiteho umugambi cyane cyane mu isi uhoraho rero komeza urinde ibiganiro byacu kandi natwe turinde komeza ubane natwe kandi ufashe u Rwanda n'abanyarwanda uduhe kumvikana no kubana mu mahoro kubana neza no koroherana nyagasani aturinde kandi udufashe byose tuyambaje kwa Yesu mwacu amen ndakuramutsa Mariya wuzuye mana n'Imana wabuje abagore bose umugisha neza umwana byara singizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amen ayibaye Imana data na mwana roho mutagatifu nkuko bisanzwe iteka ubaye no muri iteka ryose amen ku izina ry'Imana data na mwana roho mutagatifu amen nuko rero ngira ngo Imana ni hejuru ya byose byavuze ko ari abantu ndi bushime naba ari kukamema naba kwiriye kugawa naba kwiriye kugawa ariko mbere ya byose iyo dushyize Imana imbere kugira ngo irine n'ibyacu burya byose iba iri imbere ya byose ntago ndivuga ruke rero muri evenoma cyane nyirize nangira ngo mu kiganiro kejo nayo nabibabwiye n'ubu ngubu umuntu yagombye kuba ari maruhuka ariko maze igihe nduhuka mu imiti nubwo ikiriho gihari ariko burya abantu umuntu bitewe nibyo umuntu aba yariyemeje ntabwo aravuga ngo tuvuge tugire ivuzi naryavuze ivuzi ryacu nyine umuntu araryama umuntu akagira gute akumva umunwa ukabona akumbuye abantu ukabona akumbuye kugira icyo yavuga ariko njye ndi gusaba Imana kugira ngo ibi bibazo birangire umuntu amere neza pe aje gukurikirana ibintu neza ku murongo. Okay. Nuko rero buriya rero kiriya gihe naje kugenda bunagiye mfata igihe mwitunze nkatunga nkurikira hari umuntu ushima gambere na mbere undi guhera ku gikorwa ku cyorezo cyase cyago kikiba. Hari umuntu simuzi ngo ninde n'amazina ye ninde ariko niba ngo ni nkunda no kwibagirwa na sinzana nakurikiye ikiganiro cy'icyare kirimo kiri kudutabariza turwanya kandonyi hari ni turwanya kandonyi Kandonyi uzaduhamagare kuri nimero yacu tubwire tunamenye Kandonyi wari we nuko nabonye turwanya Kandonyi ubwo nyine mwizerwe yavuze kuvuga kuri ganze abantu benshi buriya ntago bazi ko nitwa Mwizerwa Silva nahita mu mujyi yabaye modoka ati ganza kuri ganza bazi ko batwitiranya nyine ni tumanaho ryacu Republic ariko ntibazi nk'umu kitukuza bazi kuri Mwizerwa ariko ubundi ganza kuri ganza komera turagukurikira nk'ibyo Kandonyi numva nkwise Kandonyi nyine se kuri Kandonyi ahubwo nuko nari cyo mbona bigize gusa ndagushimira cyane uko kugeza iyi saha hari n'undi mwana nabonye kuri channel kuri Facebook nawe bamwita Vincent Vincent nawe ariho mu Rwanda ari mu bantu nibura nabo abo bantu nibo maze kubona babiri bakoze geste yo kwerekana ati abantu bari mu kaga ni kuvuga mu kwerekana igikorwa cyabaye aha rero icyo tugamije ahangaha ni kugira ngo twerekane uburyo bw'ubutabazi bwihuse burya kuri twe b'abanyapolitike ubutabazi bwihutirwa ntabwo aha
ahanini ari ubwo guhita ujyanwa kwa muganga. Ko kwa muganga uba ugomba kumenya kwa muganga ugiye ni he, mu bitaro bya bimeze bite, bimeze bite, kuko hari n'igihe ushobora no gufata icyemezo ukavuga uti nivura mu rugo banshyireho ibifurandinda n'ibindi bikanganye, wabonaho ko ubuzima buri mu kaga, ukavuga uti n'ubundi ni urupfu n'urupfu, reka mfe kujyayo nta kundi muri icyo gihe, cyangwa se ukabona baguteruye nawe utanabizi ni iki. Ariko ibyo nongeye kubabwira ko nshimira Imana yuko ibyo bitigeze biba, nawe nteruye wenda ngo njyane ntabizi cyangwa se twari ndatabizi ni iki. Icyemezo cyafashwe mu kwivuza twebwe twakifatiwe kuko ntijya bibaho mbo ndabigarukaho. Kuri Mukandonyi rero narakurikiye, Mwizere wagize ibibazo bikomeye n'umuryango we, anagira n'impungenge ati twibera mu Rwanda turabizi impanuka nka ziriya abagenda baziteza, murabizi ba Rwigaruko bakagenze byagenze gute n'ibindi n'ibindi. Wenda tutagiye kuri kw'ibyo ngibyo cyane, njyewe ikintu nahaye agaciro cya mbere n'umuntu kuvuga ati kanaka agize ibyago ahuye n'ibibazo, uti kubera iki? Arabivuga ati ba nta bagiye bahura n'ibibazo bande bande binera hano mu Rwanda impanuka ibaye uretse n'ibyo ngibyo byabaye ibibazo nka biriya. Hari icyo nigeze kubabwira nti ikintu bita communication ni ikintu gikomeye. Hari abantu twagiye dutabariza twaza baza babonetse bigenze gute bakize ibyago, bakize ibyago ukumva nihanganikatu naragira agasegura n'imigongo harumenya yaragize rawe n'utubazo mbo umuntu akaza yaragize ibyago yarahuye n'ibibazo noneho wamutabariza akaza gutuka abariza nkandi ukagira gutewe, natwe byagiye bitubaho narabahaye uburenganzira nabo narabubahaye. Igihe cyose muzamubona mwumva ngo nahuye n'ikibazo mujye mutegereza kubisobanura nyuma aho kugira ngo umuntu ahure n'ikibazo habure n'uvuga nabure habure n'uvuga, yewe rwose mujye mubivuga mutabaze muti bibyagenze gute. Ntabwo ni kubura kwanje online isaha imwe biba ari ikibazo kuko ntago bikunze kubaho nasaha biro no bikaba umunsi cyangwa gutyo. Aho mushimira cyane hariya nuko nibura yafashe yakurikiye amakuru arabimenya, amaze kubimenya aravuga ati kanaka ahuye n'ibibazo, ariko nyine akavuga ati bishobora kuba ari ibi cyangwa se bimeze gutya na gutya, ariko ishyamba ntago ari ryero kose. Yabyanyeretse kuyo uko byanyeretse mu isura y'abantu bo kuri social media nyarwanda. Social media nyarwanda ukuntu zikora rwose mbabwiza uko zibiza abanyapolitike, zibiza abaki byose by'ubona, ntabwo uzabona politike abanyapolitike cyangwa iki. Abantu hanini ushanga kuri iki gihe ikintu bashaka icyo bita gloire, cyubahiro. Ntavuga kanaka ngo muvugire wanjye ko ari mu bibazo abantu bakamumenya, abantu bakamumenya bakamutabara bakagira gute. Ni muri urwo rwego ngewe hejuru y'iki ngiki umuntu wakumva ko umuryango waguye mu bibazo nka biriya uvu umuntu ntago nishyiraho intoza wenda ibiki birenze cyangwa ikindi umuntu nk'abandi basanzwe utakahura n'ibibazo uhura n'ibiki byose nge, ariko kumva ukabona hari umuntu ushobora kumenya amakuru ntashobore kubabwira abandi ibi ngubu bibabaje kuko na n'ubu kugeza iyi saha. N'impamvu byatumye ngaruka aya numva igitwe kiremereye akugira nibura abantu buhugire ho kugira abantu bo kugumya kugira inquiétude ko wabuze wagize gute yagenze gute kubona arantu bafite za social media sinakurikirwa zinagize gute bumva umuryango
waguye mu matsa gutyo uri muri yivuza murahura nibi wawe n'ibibazo uye n'impanuka idasanzwe n'ibiki byose ntihagire n'uvuga ati dore uru rugo rwahuye n'ibibazo ntihagire n'ubivuga ibi niyo byabaye nka kuriya umuntu abantu baba bakeneye iki aba bakeneye n'umuhamagara ati umeze ute ariko ntihagire aho ukeneye umusura ati akareba n'uko ameze kavuga ati papa kera yigeze kuvunika ahubutse mu giti turi yakubiseho hano bwunyu bwa nyamanza arunga bigize gutya na gutya ibintu bigenda neza bameze gutya ariko abantu bakoshyiraho umuntu nanyuze mbabwira yuko abantu mwabyumvise mukituriza mubwijejekera ku ruhande rwanyu ingaye nta bugabo barimo nta kigenda cyanyu ngiye mvugira buriya ahantu nk'aho ngaho nta kigenda cyanyu kuko burya icya mbere ni ugutabara hari na benshi batigeze bana ariko si na benshi ariko gusa ikigaragara cyane akenshi na kenshi uko byagiye bigaragara nicyo bita kandi bita ngo ni amasura agisagaragara maje pibirike bityo ariko ikintu maje pibirike iri hose cyane igaragara ni uko ari imana niyo yakomeje kwigaragaza mu bikorwa byacu aha rero nagira ngo mbashimire kuri uriya mugabo wavuze yaraberetse aravuga ati mwakagombye gukurikira ibintu bimeze gutya na gutya kandi umuntu yapfa ubu inkuru iba ari nziza ibisosho ziba zavuze ari nyinshi cyane mwizerwa byagenze gute ndetse na n'ibindi binarenze n'ibinarenze byose birenze abantu bakibuka umuntu ari uko umwuka wahise mu gihe utaheze hagombye kuba bari gushima imana bati ibintu byagenze gutya na gutya si byo banywanyi banjye nabakeburaga ariko nyine iyo tugira umutima w'urukundo apana umutima w'uburyarya okay kandonyi komera ndagushimiye kubwo nibura wamenye ati bigenze gutya ukaburira abantu ukabwira uti mumenye ko ibintu byagenze gutya na gutya ni nko kubabwira ati ubishoboye wese agere kwa mwizerwa amenye uko bimeze hano rero nari ngiye kubabwira ikintu cyitwa impanuka kibaye hano hari impanuka zisanzwe n'izidasanzwe hari impanuka kenshi iyo ukoze n'impanuka hari igihe ubona iyo bitabaye ibindi n'abaturage ubwabo hari igihe akenshi burya hari igihe baza bakwataka bagera aho impanuka ibereye zari iyo umuntu akoze impanuka akenshi kugira ngo urokore icyo wari ufite baza abaza bakora mu mifuka hari n'abakwambura telefone ikindi imyenda utwaye ukagikoramo bigendera akabona icyo bita guporofitira mu kavuyo hari n'uwaza yabona wenda ubona uri kumureba gukoze mu mufuka akanaguhorahoza kugira ngo utazabivuga umeze umuntu wica umuzima wabona negekaye ibyo byagira n'ibindi utagarutse ariko hariya nababwira nicyo nshimira imana kare rwose abantu bikiba abaturage bari hariya bahise rwose baterura abana n'umudamu n'iki bose ubona ko bibababaje cyane ibi bintu ariko bakanishima yuko ntawe bateruye apfuye kubera ibintu umuriro wari watse aho ngaho gusa nyuma ariko ahantu nibyo nigeze kubabwira twari tugikomeza niyo impanuka ibaye ukuntu bigenda nyine hari abaza batabara hari n'abaza bagira gute bakora ibyabo baporofitira mu kavuyo ubwo ikindi gikurikiraho impanuka kenshi yibaye burya ngo nta muntu ujyana umuntu kwa muganga nagiye nanabibona nigeze kubivugaho muri kovide ukuntu habaye impanuka mu gakinjiro moto zarazamukaga mu gakinjiro ariko ni gakinjiro kamwe ka kera ntabwo ari aka gisozi moto zarazamukaga hari moto zazamukaga ziva dizinefu taranti iyamanukaga iva nyamirambo n'iyazamukaga mu gakaritsiye bihita bikubitaniramo hagati abantu hasi barasarava baranegekara ni ikimodoka zikanca zigendera polisi irahaca ifata abafite pandaga nakwifata batambaye udupfukamunwa ibintu biramaze cyane
kumva gutegereza ambulance izaze polisi aza apime ubundi bajyana umuntu aba yanonogotse nze nabi ariko twese siko byagenze ibintu bya rero twa ibinyabiziga byasigaye aho ngaho abandi aragira gutyo kugira ngo kuko abana hari intege bari no gushira nk'umwuka aho ngaho ibyo byabaye ariko nta minota myinshi yashize ku buryo n'abantu baravugaga bati twumvise turajya tabakire n'ibyabaho ko atahantu ukuntu habera impanuka ukazategereza ambulance ukazayitegereza ugaheba ariko hano ambulance iraje turabona inzego zishinzwe umutekano zabaye nyinshi hano zuzuye hano zabaye nyinshi turi kumenya aba bantu ari abantu badasanzwe ahari ukumva abaturage barimo barabiruka ku buryo wabonaga ko abaturage bagize akantu ka inquietude ku bintu n'ubwa mbere ibaye ambulance twayitegerezaga igihe ngo yamaraga ngo igihe kinini kitarahaga ariko byahise byihuta kandi bibutse nubwo yaje ntabwo yatujyanye kuko byagenze ngira ngo twabivuze ubwo rero nicyo kiba rero kuko aho kantu nakumvise mpite nanabivugira aha ngaha kandi kuko turabibona hano yaje ibyo habaho gutinda niba ari uko ari nkeya niba ari iki byose ariko hajya habaho ubutabazi bwihuse ku baturage basanzwe byo bwo gutinda nk'uko abo baturage babivuzeho ko bajya batabara ahantu bihite byihuta abaturage barengerwe kuko hari ushobora uyo umuntu akigwa cyangwa se cyarajya amaraso aba yanamenetse ku bwinshi cyane byabaye ibindi bintu ukwezi kwa karindwi kuragatsindwa n'imana wanakuvuma ntago yareka kuri kwezi kwa karindwi ni ukwezi kubi cyane kuko ukwezi kw'amarira menshi mu banyarwanda kubw'impanuka zagiye ziba yewe zera n'abantu muri ya mihango y'ubukwe niba ari impanuka niba ari icyo kuma abantu nabo banapfuyemo ariko kuri kwezi kwa karindwi sinzi ibikurimo ni ugusenga mugasenga imana cyane nabashimiraga rero ku ruhande rw'abantu bageze kuri abo bo kuri social media kuri uriya mugabo cyane niba ari umugabo niko nabonaga ari umugabo cyangwa se ari umusore hari yakoze igikorwa cyiza nta evenomana ntoya yo gukinisha njye burya n'umuturage njye burya iyo umuntu ashyira mu gateganyo byagenze gutya kubera ko ntaba nzi ibyo azavuga ariko nibura ukavuga uti kanaka ikibazo cyamubayeho kanaka ikibazo cyamubayeho icyo gihe uba uhaye umurongo abantu b'inshuti ze abamuzi kugira ngo bamenye uburyo bitwara muri evenoma batavuga batese ko twamubuze byagenze gute nawe yarashimuswe hakumva koko ko umuntu ari mu kaga cyangwa se ari mu bitaro bakavuga bati turamenya ko kuko impamvu tutari kumukurikira ni ibingibi turamusura se mu bitaro cyangwa tumusura iwe hari hehe turamuhamagara hari n'abatinya kuguhamagara bateze ko tutamubonaho ntiyagishimuswe yaba tuba tuje tukora ibiganiro gutyo kugira ngo mubashe kumenya uko ibintu biba bimeze nibyo n'abandi bose mujye mukora gutyo umutima w'urukundo ikindi burya imana idusaba ntabwo ari ukwishyira hejuru riga mwikira nta kintu turi kurwanira kuvuga ngo ntazavuga kanaka ntazamuvugisha kugira ngo ntiki ngo akamenyeke ko yaturazwe kandi tuzwi niwe usumba byose kandi ukomeye sibyo umuntu wese rero kwicara gutyo ibyo nibyo hejuru y'ibyo hari abantu none tugumya dushimira impamvu tuba dushimiye mu buryo biri public ni uko ibyabaye mu buryo buri ku mugaragaro akavuga ati ngiye nakoze ibi nkoze ibingibi cyane ndagikoze hari n'abandi dushimira wenda wasanga badashaka ko tubavuga hano kubera ibikorwa byabo byiza nabo badufashije kugira ngo bigere gute nakubwira ngo cyari cyakamye ariko wabaye imbarutso yo kuvuga ati reka turebe ukuntu aba bantu bagera aha ngaha gutya nabo bakurikiranwe turamushimira wenda tuzamubaza niba ashaka ko tuzamugana ahantu kugira ngo ibikorwa bye bijye binamenyekana ni sawa ni byiza cyane abo bose ni abantu b'abagabo n'abandi nuko rero ngira ngo
twari tuje nyine kugira ngo tukomeze twihembere duhembere n'umwuka ubwonko ngo y'uburya nshe cyane wishinga ibiki ari igihe ushobora no kugenda tugira ngo twongere tubu refreshise garukemo neza bumere neza mbo nuko bigeze rero cyumweru kimwe iminsi sune dukoze ikiganiro arengaho nk'iminsi ingahe gatanu cyumweru kwa mbere kwa kabiri kasune cyumweru n'iminsi ndwi cyumweru bigiye kuba hafi bibiri sibye ni byinshi umuntu atari kugaragara ahangaha ariko umuntu azagenda kumya dogadoga gerageze yamagana abanyakarengane kongera gukangura abanyarwanda guharanira impinduka gukangura abanyarwanda kugira urukundo kuko narababwiye ngo burya ikintu cyose kiba umunsi wacyo utitaye ku cyagiteje kugeza ubu ngubu ntabwo ndafata igihe cyo gutekereza cyane ngo byagenze gute se kuki byagenze gute se kuko byari bya bintu bimehaye goya ikintu uri kureba ubu ngubu ahangaha ahanini imbaraga z'imana si imana mu by'ukuri hari igihe imana ikora ikintu kugira ngo hari igihe imana yemera ko ikintu kiba imana ntiteze impanuka ikemera ko ikintu kiba shitani uteza impanuka mwanza ikemera ko ikintu kiba ariko kugira ngo yereke wowe yereke abandi yereke n'isi yose ati dore imbaraga zanjye turukungororera abana banjye igihe ntibafite mu kuboko nipuri uramutse wegereye imodoka guhera kubayibona igaramye mu igaraje nyine iryamyemo igaraje buriya irimo buryo guhera ku munsi wa mbere aho iri ibibara babara amafaranga guhera kuri iyo ngiyo aho igaramye aho ngaho ugiye ukayireba buryo bujya imodoka yangirika igenda igere mu imbere n'intebe zigenda zigondame igitebe kikugukirwa ubu kiriho rwose abantu hari abantu mu kivugana ibiki kivuga uti imana nibyo ivuga ngo ikurindira mu gipfunsi kandi ukabaho ikurindira ahantu hadashoboka abantu babona ko badashoboka hari benshi rero bavuga bati nta cyizere dufite ibintu byararangiye twararenganye twaguwe ijoro ryatugiriyeho cyangwa se ikino si ko imana ikora uko imana ikora ni uko ikorera mu busabusa cya gihe wumva ko bidashoboka niho imana ibona ko bishoboka cya gihe wumva ko ibintu bidashoboka niho bishobokera hakomeye niho hava amakoma nzibyo cya gihe wumva ko nyine tubyarangiye imana niho itabarira hari ubizi abaganga baravuga bati ubundi umugabo afite yagize icyo ari byose ati ni ugukurikirana neza ati ihungabana ni ngombwa kuko ari kumwe n'umuryango umugore n'abana babiri byababayeho byose icyarimwe mu nduka ati urumva agomba gutekereza bikigenda bitewe n'ibindi ariko bose imana ikagumya iturinda imana ni igitangaza rero kandi irakomeye agira gutoya venoma twinshi umuntu agenda agarukaho ubu ngubu akurikira n'iki ariko abanyarwanda rwose banyarwandakazi turacyamamaza umutima w'urukundo turacyamamaza impuhwe z'imana turacyamamaza yuko mukwiriye gukundana abantu benshi basanga nk'aho bakoze ibyerekeranye no kubanisha abantu kubafasha neza ahubwo urasanga uzarebe n'ibintu abantu bakunda gukurikira uzarebe abanyarwanda kenshi ibyo uzasanga bakurikira icya mbere harimo ibintu ushobora gusanga ari bya bintu ubwabyo we benda bafite uburyo bimwubakamo ariko ubundi muri rusange ari bya bintu usanga ari ibyago by'abandi kanaka yapfuye
impanuka iyi n'iyi naka yapfuye cyane iyo umuntu wumva ngo yapfuye buriya nanjye nyigira urara bavuze ati za mboga zivuye mu nkono ye harimo buriya babivuze ku buryo ntawe ugira abakunzi bose abantu bose ntabwo bakunda umuntu kimwe ndetse akaba n'abaza ribuka rimwe turi muri gereza ari igihe umuntu abantu bazaga bakandikisha abandi akiyicarira mu bantu akidunda ariko yandikije umuntu akaza wa wundi akiyandikije w'umunyururu agasohoka akareba agashyira ukuboko hejuru ngo arebe ko hari uwamusuye wa muntu akabura ubwo yiyicariye ngo ari gucunga ngo arebe ati do kigiye kugwa hariya nibyo rero ni mu mpanuka burya hari igihe ibintu nk'ibyo biba akavuga bati navuga ati uruzi yaba kari kagiye yaba yaragiye kagasubwa ibyo wabyivuriza ku muntu uzi ko ejo nawe bizagenda bite kandi nyuma yaza agasanga widundaritse ku nkombe mana yagushyize ku nkombe nkaba kamere ukaza umeze nka warupyisi nuko nyine nuko ibintu biba bimeze hari n'abandi baba bari kurira hari umudamu ejo bundi z'ukuntu yanditse ndamwandikira ariko rero ndaza kubaha ikindi gipara arareba aranyandikira abona ndamushubije baba we numva ararize izo diarira nukuri tine narakuze nahinzi ko nawe wagiye nk'abandi bose ibyo bintu nababwiraga kuko hano mu bize zo media mwitwa ngo muri muki muke mukominika muvuga ibyabaye ku bandi burya mutitaye ku kintu nibaza kugira ngo ati rwose ni ukuri kumva ijwi ryawe mvugishije ndishimye nari naragize ubwoba ese nandike haba iri mu bandi maboko bikaba ibindi bindi none uracya amarira ariko aba amarira y'ibyishimo nakurikiye ni ukuvuga ngo nakurikiye ikiganiro hari ubaye mesaje ni umudamu nawe uri muri arihera hari igihugu cyadukoronije bwa Budage ari mu Budage hari umuntu amwandikira amubwira ati mwizerwa gutya ko nabonye yarandikiye abantu bose nari mfite yakora yakoze kominikasiyo aba yabonye hafi bagiye wenda babona gutya tuntu mwizere bagize impanuka gutya undaramutuka cyane niba yaramututse kubera ko yumva ibyo bintu bitaho cyangwa se ari ngo wampotanye we ngo ndabizi ngo ubwo ngo mwamushimu ibintu y'ibyo ngibyo n'ibyo ngibyo reka mbabwire rero buriya ibyo byo wabona ko gusa aramutuka pe kandi wamwandikiraga yamubwiraga ko ibintu burya icyiza burya iyo ibintu bigenze nka gutyo uba wanamuhamagara ukamubaza uti bimeze bite wanaca no ku ruhande ugakoresha amagigiri mugende mugire hariya mumenye uko bimeze kugira ngo uzabashe kugira icyo ubwira abandi cyangwa se umenye uko utwara ibintu sinzi niba yarakoze uburyo abimenye buriya ko umuntu azamo bizagenda bimenyekana hari ikindi nari ngiye kuvuga n'igikira hari n'ahandi kuri ntuza ni kuri gurupe hari umuntu nawe nabonye kuri gurupe runaka nawe nabibonye akandika ibintu bimeze gutya nawe kuki ngo umuntu ngo ese ngo aho ngo umuntu arwara ngo ntibamujyane kwa muganga kuki ngo mutamujyana kwa muganga ngo byagenze gute ibiki n'ibiki bo ntabwo ubwo nta busobanuro yamuhaye yarabyihoreye nyine kuko yari amaze kuvuga ibyo yavugagamo ariko reka tujye wenda wenda hari uwo mu Rwanda ushobora kubyibazaho ibyo ngibyo ariko mu Rwanda benshi barabizi hari n'uwo hanze dushobora kubyibaza bitewe n'imina sisiteme yo hanze kuri twebwe abanyapolitike kuri twebwe ikihutirwa si ukujyanwa kwa muganga ahubwo ikihutirwa si ukukwegwa kwa muganga ahubwo ikihutirwa ni ukujya kwa muganga kwa muganga harimo harimo uguhitamo kwawe uburyo wahisemo uko mu guhitamo kwawe uzahitamo aho uzajya naho kuzajya aho bakujyanye tubishyire mu kinkunyuri mbo
icyo ni icya mbere ikindi kujya kwa muganga hari ibiba bikenewe kwa muganga ngomba kujyayo buriya ambulance niyi naje buriya reka mbibwira ambulance buriya ije kugutwara igusanze wagire amafaranga bayamaze no kwiyandika ya ambulance icyo ni icya mbere cya kabiri wishyura mbere ibita kugira ngo bagukorere ama operation uragenda ukishyura bakajya bagukorera ama operation bamaze kwishyura ngiye kubonana na dogiteri ishyura ibyo kubonana na dogiteri wamara kubyishyura ukagenda bakuhuza nawe gutya na gutya se nabo wumva bajya bafatira mu bitaro cyangwa iki ariko kukimukina murakina umuntu n'abantu baririmbira ingoma bakaririmbira impara nibikibereka nibyiza by'igihugu niki ararwara agapfa akajya kwa muganga bati tugwaye transfer bajye gukura mu cyuma akabura amafaranga yo kumujyana ku cyuma kandi ngo ni umustari akajya kujyama iwabo akava akuka agashizemo agera kwa muganga basanga byarangiye yararirimbiye ingoma yaririmbiye ubutegetsi yaririmbiye igihugu n'ibiki byose ntawe muzi none se ko habaho mitiwere do sante habaho ibiki n'ibiki kuki se bitarakoze ibyo ngibyo buze iyo babimenya ko bizagenda neza aba yarageze mu ibyo byuma ibyo mbabwira ngo ishyura uyivuze ikaye hariho hose uriyo bigiye mu byigenga byo biba ari ibindi bindi nuko rero byakoretse byarakoretse kandi Imana turayishimira n'ibindi twizera ko bizakomeza bikagenda neza kandi bigakoreka mu izina rya Kristo ko yakomeje kuturinda muri ibihe byose nuko rero mukomere banywanyi banjye ndumva tuba tukiganira narinje ku kiganiro cyari cyabayemo ibice bibiri kirigisha abantu uburyo tugomba gukundana no gutabarana kandi ukamenya umuntu uramutabara mu ruhe rwego uramutabariza mu ruhe rwego urabikora gute mu gihe byagenze gutya na gutya kiri nk'icyo gice cyo gutabara n'ikindi gice cyo kugaya abantu barebera kandi umuntu aramutse apfuye agiye bakazaba bambe oh byaye ibintu bikaba byinshi cyane niba hari se tarabikoze Imana mushyiremo dusaba inema ya kugira ngo bizagende neza okay mwizere wa Silvaro Perezida PES imbere kuri Kigali mu Rwanda dusongera komeze mu nsabire nsabire umuryango wacu nandi n'abandi twese kuko ibintu biba bikiri birebire rugamba ruba rukiri rurerure ntago biba byoroshye ariko nzi ko ibintu byose mu kwizera gusenga mu gukora no gusaba imbaraga kuko imbaraga z'Imana kugira ngo idukorere mu byose bizashoboka mwirirwe rero kandi mugire ibihe byiza tuzongera